Byatumye nibuka umuyobozi uheruka kumpamagara saa 9 y'ijoro, arampamagara arambaza ati ni wowe ukuriye abapolisi? Ni yego. Ati nagira ngo mushimire uno mugore turi kumwe. Ubwo yari kumwe n'umugore we, ati nshimire uno mugore n'imfura. Ntihe none se ko numva wanyoye akantu, ubwo watwaye igare wanyonze n'ako kantu numva mu ijwi? Ati yewe nshimire umugore niba ukuriye abapolisi. Ntindamushimye. Ati ni umugore w'imfura. Nti ni imfura pe, ntabwo icyo ntahakana ni ubufura bw'umugore wawe. Ubwoba mfite ni ukuba ejo muzaba mukiri kumwe, nibwo bwoba mfite, kuko ako kantu wanyoye niba uri bugatwarane igare mu gitondo, dore burakeye, ejo ntabwo uzashobora kuntelefona. Murabyumva? Uwo munyonzi umanuka nk'ikihebe arashaka gusiga wa mugore yamaze kuvuga ngo nshimire, ariwe arabwira isi yose, reka arampamagara ngo ni wowe ukuriye abapolisi bose b'u Rwanda? Ni njyewe. Ati nagira ngo nkubwire ushimire uno mugore uyu nguyu saa 9 y'ijoro. Mu by'ukuri nakuyemo message ebyiri, nakuyemo urugo rubayeho neza, rukundana, rudafite ibibazo, ariko nkuramo n'impungenge z'umunyonzi saa 9 y'ijoro ushobora kuba yanyoye akantu, kandi uri buzinduke, uzi ko bazinduka saa 11 baba bagiye. Uyu munyonzi ejo azagaruka. Nafashe telefone ye, uyu muhamagara buri joro ngo nzebe ko akiriho. Nagira ngo uyu munyonzi mumumpere amashyi kuko yubatse neza, ariko mumubwirire aho muhurira nawe hose, uwo mubwira munyonzi wese mwamubwiye uriya muti turashaka kubaho kuko wubatse neza, sibyo? Ubwo mbwiye umunyonzi, ariko abamotari ngabariya nabo barabizi mu buzima nevreza abamotari, muzi uburyo baba bakatana n'abapolisi, muzi byose, nabo tubiziranye, turabizi, tujya tubiganira. Ariko abamotari dufite bose mu Rwanda bafashe icyemezo kimwe gusa ushobora gufata mu isegonde imwe ukavuga ngo uyu munsi ndashaka gutwara imoto neza nk'uko abashinzwe umutekano mu muhanda babisaba, nk'uko amategeko. Umunsi umwe mu gihugu cyose abanyamakuru bose babaza ngo habaye iki, kuko abanyonzi nako abamotari bashobora kuba mutangiye kutumenyereza ko gutwara moto nabi, kugenda uca mu mamodoka nabi, kugendera aho ushaka ari ibintu bisanzwe. Mugiye kutumenyereza ko kugenda nabi ari ibintu bisanzwe, ku buryo nimugenda neza umunsi umwe tuzavuga ngo habaye iki. Turagira ngo uwo munsi umwe muzawukore, nidushaka tuvuge ngo habaye iki, turebane mu maso, tuhuze n'umunsi ubanziriza mwagendaga nabi, tubazanye ngo ibyiza ni ibihe. Ntabwo watwara iyo moto wirirwa ukatuzunguruka atari uko ushaka gutunga urugo. Ugomba kuba icyo ugendereye ari cyiza, ikibazo kikaba uburyo ugikora. Abamotari muba muri za association, muze kwicarana muganire, muvuge ngo u Rwanda dushaka ni u Rwanda rufite desordre y'abamotari wapi kabisa. U Rwanda dushaka ni u Rwanda rufite ordre, rufite order, rufite umurongo.